Nkoraho bakwereke. Nkoraho. Bararibahaye, ariko hari ikibigenza. Abagore twaje ubu nagukoma ngahita nipfisha. Ubuzima ndabona, ubuzima nzabuvamo ngeze ryari? Umuntu yitwa ngo afite umugabo arutwa n'uwapfakaye. Ubuze bahamagaye bapfakaye, ntabwo nagenda. Umuntu ngo arapfira mu Mana, ngiye gusenga Imana yo ntigira n'aho imanira. Yeee, ngiye gusenga nshyirira ibyo kurya aho njya gasenga uburanirwe kagwabika. Umuntu yatangira yakwishakira ureba uko amugenza. Yeee, unca inyuma inganzo nkwereka, ariko ntabwo ibi nazabivamo. Ngiye gusenga, ngiye gusenga umwaka umwe, ngiye gusenga Imana asenga itagira n'iki ikemura cyangwa bamumpere ni nko kubana na nyabingi. Ariko ubundi reka nze nkwereke, sinde bakinguye buriya ntabwo. Yewe mfu mfu pfuye. Yeee! Yego se nawe. Narindimo. Icara ahangaha tube twiganira. Uzahoraho wegetsemo hariya nka nyabingi y'ibyumba? Icara aho ngaho. Oye, sinzi niba babikubwiye, eh? Buriya rero ngewe buriya ndi mu rugo kubera nyine n'akazi. Se ubundi uraho? Uraho. Yeza akuzwe. Iteka ryose. Ubwo rero nanjye mba ndimo ndi kubwabwanya kubera mpamvu mvuga nti wenda ejo nzajya no mu kazi. Niyo mpamvu rero ndagenda nkarama. Naje kukurabukwa mbona hararangaye, ntubwo harangaye wiriwe. Ntabwo wakoze, nta biraka wagiyeho? Reka da. Ye. Hari umusarani nacukuraga hariya hakurya ku Kasebiturire. Twari tumaze kugeramo hasi, rero ndumva nanananiwe, wenda none uyu munsi nagombaga kujyayo. Ariko udacukuye imisarane nta kindi wakora? None se ko ariko kazi narazwe na data wacu, uragira ngo nzice umutwe? Yesu, ubonye nk'umuntu uguhindurira akakuvana muri iyo misarane, njya numva ngo n'ibisimu ngo iyo mugeze hasi bibagwa. Ey, ego ko naba ngize, ego ko amahirwe nkayo se ubwo wayakura hehe koko? Hmm? Wari uryamye se? Eh, oya. Eh. Nayo ndi koza amasahani. Nkavuga nti Reka, ndavuze nti ntange ubu buzima ntabwo nabuvamo. Buriya ngo kiba cyagiye do abyukana n'imbwa zigenda zivuye mu igoro. Uwo ninde uri kumbwira? Nyamutindi nyamugabo ngo mfite aha. Eh, ari iwawe. Nyakuba wari wamubona? Oya, ariko ejo bundi nabonye duhurira hirya aho ngaho. Waba agiye gusenga, ibyo asenga bitarangira byarangiye. Eh, iby'Imana buriya ni byiza, ahubwo Ahubwo se yambwiye ngo niba ngo bari bujye he, niba ngo sinzi ngo imisozi ngo bari bujye ngo gusengeramo, ngo bazamarayo ibyumweru. Ego ko eh. Ndavuga ntese ubundi ntuze rupfusha uriya yaje tukiganirira. Okay. Eh, Ntarya urwako kago. Eh, urwagwa ndarubaje. Iyo kigenda agahengeka nkakazana muri aka gatambaro. Ukagasoma. Twajye mu nzu tuganire. Tujye mu nzu tubanze tuganire. Oya, ahangaha ariko nta kibazo, Ahangaha nta n'ikibazo. Uyu muntu Twagumana ahangaha. yakwegera akariri, umuntu akaganira yegereye akariri. Akariri? Reka da, ndetse wareka. Cyakoze ko kitagaruka ngo bazamara icyumweru yiyi. Oya, ahubwo hari agatekerezo nawe mfite wa mugani. Cyangwa tujye iwawe. Oya da, iwanjye se? Tugende. Iwanjye hoya. Uzi ko hariya mu karuri kaba ariho heza? Oya, kariya karuri, eh? Ndangwina. Kariya karuri se? Tujyemo, tujye wahwanye. Eh, gute se? Tugira hehe? Ariko ndahe kabisa. Iwawe se? Oya, hari iwawe ndabona ariko utari buzire bwoba. Ariko rero reka nkubwire, waretse iwanjye se? Iki, Se ubu njye guhohotera umugabo mugenzi wawe? Nyine iwawe tuhareke, twinjire iwawe. Eh. Naza ndavuga nti sinarimbuza ko nza kukubaza aho ngaho. Eh, ariko ako kantu ni koko. Tujye iwawe. Ariko se Ariko rero ubwo mfite ubwoba. Bw'iki? Aha ngaho ngwino. Niba utabishaka rero tujye iwawe. Ubu umuntu araguma muri iyi epfo ihuye. Ariko se wa mugani. Nkeneye gukemura, ntabyo urimo muranyibwira gusa. Ariko se none yadufata? Reka dufate ibiki? Waretse tuka. Gusa winjira. Dore ishyano, dore ishyano! Ndi kubona ibiki? Ndi kubona ibiki? Ndi kubona ibiki? Sinari nkwiyamye. Oya, guma. Nari nkubwiye, nkubwira ngo genda, ngo yagiye gusenga, azamara icyumweru nitaha, uzaza yaraje ngo hoya, ngo ari mu nzu. Buriya usanze akigigana ngo kivuga ngo uraryamye. Nari ngiye kureba ko uryamye. Wari ugiye kureba nde? Nari ngiye kureba ko uryamye. Njyewe se? Ngiye kuva mu gitondo twigeze tuvugana se? Nari nje kwishyuza. Wishyuza ibiki? Amafaranga Ayahe y'umusarane. mafaranga nyine wishyuzaga? Agiye nkufitiye ideni? Amafaranga y'umusarane nacukuye. Y'umusarane wacukuye hano se? Wabucukuye aheza? Aha. Ubwo wenda nari nibeye. Ahubwo ibi nibyo birara byurira. Wumva mvuye uruhe? We niwe ndi kubwira. Aha jyewe wacukuraga tuwarete aha ntayo wacukuye, ntayihari. Mfite tuwarete yo mu nzu. Yo mu nzu, nkagira na tuwarete zo hanze. Z'abapanga. Zirahari hano. Jye mperukana nawe kugira ngo uze kumbwira ngo uze gucukura, winjira mu nzu bajya gucukura hano muri saro se? Cyangwa wari ugiye gucukura iki? None se- Ugikube. Eh? None se? Oya, nawe butuje na kuko nabonaga mufatanye, nta nubwo nsanze urimo umusunika. Ureba cyagugurana agakindi. None se ko bavuga ngo mwinjire, mwinjiraga mujya he? Kandi yaragiye gucukura tuwarete mu nzu se? Kandi namubwiraga ngo sohoka, winjiye nta kibyo. Yaragiye gucukura, yinjire nje nsanga muri gukorana, munamirije nkaho Dore kiraje. kwinjira Ndamubwira ngo wagiye mu nzu gusenga z'abapfakazi. ngo uzamara icyumweru. Hano nta nzu y'umupfakazi ihari. Nabisobanura, akira ugikubite, akira. Oya, ntabwo byose mbyuma. Ese barambwira. Reka nkubaze. Umbwiye ngo kuje kwishyuza. Hano uharuka hano hari imyobo nacukuje, ni miremire, ntizanuzura vuba. Reka nkubwire rero. Yewe, wowe nawe. N'ubundi reka nkubwire rero, reka nkubwire ngukuriragaho ukuntu n'ubundi byarangiye. Tugiye kubonana. N'ubundi byarangiye, reka nkubwire. Ahaha. Oh, ariko baranabimpaniye n'ubu nje bampanuye ko nje nzi ko ngomba guhita mbagwaho. Ngo baguhanuriye Nama iki? Ntabwo wari uzi ko ndi bumare icyumweru hano nari Nyine ngiye mu nari mbizi. masengesho. Uwaguhanuriye ngo yaguhanuriye. Eha, wowe wacunze ko ngiye kumara icyumweru, urangije uravuga ati Yeee, Ntabwo ndavuga ngo iki? Ntabwo unyurwa. Ni iki mba Ntabwo nakubura? unyurwa. Ni iki mba nakubura? Icyo uba wabuze hano ni Ariko iki? wajya kurya imbwa we ntiyarya n'inzu. Noneho wari wagiye kurya iki uri mukururana ni Ari ibyo nagize icyo mbura, najya kwandavura kuri ibi ngibi? Umva, Bacukure sobanura. tuwarete. Sobanura. Ubwo nasobanura. Sobanura, gucukura mu nzu, icyo wari ugiye gucukuramo ni igiki? Ariko ubwo ngubwo nimba ni urugo Mu nzu byibura iyo nsanga urimo ukora akazi ga hano, uvuga ati hano Yego, toilette irahakwiye. Nyine. Avuga ati, Ntasanga urwana ujyamo. Nyine yambwiye ngo mufite tuwarete yo mu nzu, kandi tuwarete yo mu nzu yaruzuye, nizo mpamvu yari nazanye Yuzuye? Toilette yo mu nzu ntiyuzurira mu cyobo kiri hanze, yuzuriramo. None se Hanuka se? None se mwe muyikoresha? Yewe, ubaze wowe kare woba hano, wowe wamutumyeho ngaze. Mwakabyara mwe. Babimbwiye ko wowe Ngewe ntimujye kuncunguza. Maze igihe ndi mu Inge masengesho. avuze ngo wowe umugore ufite None se ingeso. none se reka manze nkubaze. Ngo Ubu nizanye n'umupangayi dukodeshamo hano. Ahubwo niba ugiye kujya wishinga abo baguhanurira, ubu se bampanuriye imyaka ingahe? Igihe bahereye bambwira ngo ngiye Umva, Oya, buretse. nta jambo ufite. Buretse, nta jambo mfite. Igihe bahereye abo bene wanyu bampanurira ngo ngiye kujya muri Amerika, ubu si ndi nzaza? Yego. Noneho ugiye kujyana muri Amerika. Ntabwo babimpanuriye. Uyu we Ndi inkumi ngo nzashaka umugabo Uyu we w'umukobwa. urirwa mu myobo. Najya kubona nkabona nguye. Bimutengukaho, bamuzikuramo, bimutengukiraho, babizikuraho. Bakubwiye ngo bene wanyu Bene we wabonye. bampanuriye ko Bene nzashaka wacu umugabo bande? w'umuzungu. Bene wa Ndangije njya kugwa kuri wowe, none ngo Okay. Sobanura uburyo wari ugiye gucukura umwobo nawe. Ariko se njye ntabwo Nigendera, sohoka ahangaha. Oya. Genda, sohoka ahangaha, nta n'isoni ngo baguhanuriye. Umva, njyewe Baguhanuriye iki? Nshaka kubonana nawe. Ngo baraguhanurira aho? Oya, wakira wagira ute? Reka noneho njye nyirangara. Ehe, ngaho bivuga. Iyo mana usenga nta mana iyo irimo, dore urwo mpfuye. Upfuye uruhe? Wambaye nabi, usa nabi, umva Ubu si izina Nyirangare koko Ibi ni ibiki? Kandi Umuntu bampamagara w'umugore kumbwira Nyirangare nyine. w'umupasiteri ngo murasenga. None aha ni mu rugo uri, nijye wakubwiye kwambara ibintu by'ibinyanyagari. Ngo baguhanuriye. Ahubwo wowe ushaka kunsebya kugira ngo uje wese unsebye. Ariko bagusebye iki ubundi? Uritoroka. Oya, Fata. ubundi reka noneho nanakubwiza n'ukuri, iyo mana itagira n'aho imana iragiye. Buriya mahirwe wowe ugira, oya, wowe amahirwe ugira ni uko burya gukizwa ni byiza. Ubu ngubu ndamutse ndakaye gato, Kubera wahita usohokana na ya bimbi mwari muri kumwe ngo ni ngo ngiye kuguca inyuma ngo nucukure imyobo. Nese imyobo muri tuwarete aho bacukura imyobo? Usanze ari mu nzu se cyangwa usanze ari mu Tuwarete iri mu nzu, umwobo uba hanze. Urabizi. Ngiye kubona mbona akinguye ngo arimo ntinde. Kandi wari wamutumyeho. Ninde wakubwiye ko nari namutumyeho? Umubwira ngo umugabo wawe ngo yarakunaniye, ngo yirirwa ngo mu rusengero, yirirwa mu misozi, ngo nimba ariho yabonye abagore. Ninde wabikubwiye? Ninde wabikubwiye? Twebwe tuba dufite umwuka utora uko ugenda. Mbikubwa nkasanga se rega namaze akanya hariya mbirimo mbumva ngo urimo wibaraguza nabumvaga ntungutse hano numva bindenze. None ngo wasengaga ahubwo wasenga nje nyine aricyo kinza, ariko ujye umenya umwuka tugira kutandukanye. Umwuka we wazanye abingiza ko ngufashe mfashe nkora iki? Bandiho bandi hejuru nimba nagufashe nyine umfashe njya koke. Umva ikintu ngufatiyeho, uri gukururana na mfuruwe muri kugera musambagura. Oya ntabwo nakujya mu nzu, ibintu mwatezemo ni ibiki? Sohoka none nabyo ndabanza nzana amazi, banza mpuherezemo soke hanze, genda uyazane, mpamagara abaza babanza bagusengere. Ubundi mugore urasenga ndawe kuva natwakora ubukwe mbonanye nawe rimwe imyaka ibaye ingana. Aba bana bavutse noneho binyeretse ko babyaranye n'abana gihisha byinshi kuzantera n'umujinya nanjye nkajya mu mwuka ngahanura ngo ari zomere tera bandu ya si iravuze. Noneho urahanura urabwiye ngo nawe uri umusambanyi. Oya naye izo ni imbaraga z'abazimu, izo ni imbaraga z'abazimu n'abazimukazi, abo ni abazikurutse. Urugi n'urubuga ntabwo ari urw'iwanyu. None urarwinjiramo ariko ubuyobozi buca. Okay sawa, reka noneho ngemo noneho nyirangare kajya aha ngaha. Oya abantu baratwara ijambo nkoraho bakwere nkoraho bararibahaye ariko hari ikibigenza. Abagore twahaje ubu nagukoma ngahita nipfisha. Noneho ngo banjyanye ko ntarenga irw'irembo marayika wanjye aho yari yanjye kubana n'umugore nkoraho ngare nyine bene wanyu uko bafungiye ni ukuri twifite nkoraho toka hanze ntabwo mva gerayo sase haraza ubuyobozi nkoraho ntake gerayo bamunzira se reba hari bagutabara ibiti kanjya kuzana mudugudu. Hey, Jesus Christ of Nazareth.